abantu bize bijyanye n'imitekerereze cyangwa se nyiri ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se nyina bakunda gusoma inyandiko zijyanye nabyo baza umuntu uzwi nka Anna O uzwi ku izina rya Bertha Pappenheim yavutse tariki 27 Gashyantare 1859 apa tariki 28 Gicurasi 1936 yari umurwayi wavuzwe cyane mu gitabo Studies on Hysteria cyanditswe na Joseph Pillow afatanyije cyane n'umuhanga uzwi nka Sigmund Freud. Anna O ni umwe mu bantu bagize uruhare rukomeye cyane mu itangira ry'ubuvuzi bushingiye ku biganiro Talking Cure ndetse no guteza imbere igitekerezo cya psychoanalysis cy'umuhanga Sigmund Freud. Ndabasuje kandi bahikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Ni mu gice tubagezaho ibijyanye n'amateka y'abahanga babayeho cyane cyane mu bijyanye n'imitekerereze ya muntu psychology. N'umunsi wa none tugiye kuvuga ku muntu uzwi mu mateka y'iterambere rya siyanse y'imitekerereze psychology ari we Anna O. Anna O cyangwa se Bertha Pappenheim imenyekanye cyane kubera ubuvuzi yakorewe ku bimenyetso bitandukanye birimo guhagarara kw'imikorere y'ibice bimwe na bimwe by'umubiri, ihungabana ry'ubushobozi bwo kuvuga, ibibazo bitandukanye byo mu mutwe ndetse n'ibindi, byose byahuriraga cyane ku cyiswe hysteria. Bertha Pappenheim ntiyabaye umuntu uvugwa gusa mu rwego rwa psychoanalyse cyangwa se psychoanalysis, ubwo yanabaye intwari ikomeye cyane mu rwego rw'imibereho myiza y'abaturage bo mu Budage, aho yakoze cyane mu guharanira uburenganzira bw'abagore ndetse n'abandi bahantu batagira kivurira. Reka turebe ingingo z'ingenzi ku buzima bwa Anna O. Ubundi Anna O yari umurwayi wa Dr. Joseph Pillow, umwe mu nshuti za hafi za Sigmund Freud. Niwe kandi wakoresheje bwa mbere ijambo Talking Cure mu buvuzi bwe, rikoreshwa cyane mu kuvuga ku buvuzi bushingiye ku biganiro. Uretse kandi uruhare rwe mu bijyanye n'iterambere rya psychoanalyse nk'uburyo bushya bwari buje gukoreshwa mu buvuzi bw'imitekerereze, yakoze kandi n'ibindi bikorwa by'indashyikirwa mu iterambere ry'imibereho myiza mu baturage bo mu Budage. Reka turebere hamwe uruhare rwa Anna O cyangwa se nyine Bertha Pappenheim kuri siyanse y'imitekerereze ndetse n'imyitwarire psychology. Anna O, nk'uko nabivuze, yabaye umukobwa wa mbere wagize uruhare rukomeye cyane mu itangira ry'igitekerezo psychoanalysis, aho yatabaje cyane Dr. Joseph kubera ibibazo by'ubuzima birimo kunanirwa kwimura cyangwa se nyine gukoresha ibice bimwe na bimwe by'umubiri, kutabasha gukoresha amaso neza, umutwe udakira, ibibazo byo kwibuka, kubona ibintu bidahari bizwi nka hallucination ndetse n'ibibazo bijyanye n'ihindagurika mu byiyumvo. Joseph Pillow afatanyije na Sigmund Freud mu kuvura uyu mukobwa, bakoresheje uburyo bwo kumwemerera kuvuga inkuru z'ubuzima bwe, maze asanga ibyo biganiro bimugabanyiriza ububabare. Uburyo bwo kwivuga ndetse no gusangiza abandi ibibazo nibwo Freud yise Talking Cure. Birumvikana ko nyine uyu mukobwa yagize uruhare mu iterambere rya Freud cyangwa Sigmund Freud, akoresheje ubu buryo mu bitekerezo bye yagiye avumbura cyangwa se ashyiraho, byose bikaza kugira uruhare rukomeye cyane mu iterambere ry'isiyanse ya psychology cyangwa se nyine iby'imitekerereze n'imyitwarire. Nubwo Freud ubwe atahuye kenshi na Anna O, ariko yakunze cyane dosiye ye, maze afatanyije na Joseph Pillow bandika igitabo Study on Hysteria mu 1895. Iki gitabo cyafashije Sigmund Freud gutangiza igitekerezo cy'uko indwara z'imitekerereze zifitanye isano n'ibibazo byo mu bwana, byiganjemo ibiterwa no kutagenda neza mu mikurire y'umwana, nk'uko Freud yabigaragaje nyine mu bice bigize imikurire y'umwana bishingiye ku byo guhuza ibitsina, ari byo yise psychosexual stage of development. Gusa nyine iyi nyigisho ya Freud yateje amakimbirane cyane hagati ye na Joseph, kuko nyine Joseph atemeraga ko indwara zose zishingiye kuri iyo mpamvu y'ubuzima bushingiye ku byo guhuza ibitsina nk'uko Freud yabivugaga. Ibi ngibi byaje gutuma urwego rw'ubucuti hagati yabo bishyira iherezo cyane ku bufatanye bwabo.
Reka noneho twirebera ubuzima bwa Berita cyangwa se nyine Anna O nyuma y'ubuvuzi yakorewe. Nubwo Bilo ndetse na Fred bavuze ko ubuvuzi bwakorewe Anna O bwamukijije, inyandiko zagiye zivuga ko yagize ibibazo bikomeye cyane nyuma yaho ndetse agashyirwa no mu bitaro. Icyakora yaje gukira burundu nyuma yo guhangana n'ibibazo bye mu buryo butatu bw'ingirakamaro. Uburyo bwa mbere nk'uko twavuze ni talking cure, ahangaha ni ubu buryo bwo kuvugana n'abaganga ndetse no gusangiza abandi ibibazo bye. Uburyo bwa kabiri buri mu byamukijije ni writing cure, ahangaha ni uburyo wakoreshaga mu kwandika ibitabo birimo imivugo, ibisigo ndetse n'amakinamico. Ibi nabyo ngo byamugiriye akamaro cyane mu gukira. Uburyo bwa gatatu ni social cure, ubu ni uburyo bugaragaza uburyo cyafashaga sosiyete, ngo bikaba byaragize uruhare mu gukira kwe, cyane cyane aho yafashaga abagore batagiraga uburenganzira. Byamufashije rero kumva ko afite agaciro ndetse no gusubiza ubuzima bwe ubusugire. Uburyo bwombi bukomatanyije uko ari butatu ngo bwagize uruhare cyane mu rugendo rwo gukira k'uyu mukobwa. Mu 1954 leta y'Ubudage yamuhaye icyubahiro gikomeye cyane, ishyiraho sitati igaragaza isura ye n'ubutumwa bwihariye nk'ikimenyetso cy'ubwitange bwe mu mibereho myiza ya rubanda mbese y'Abadage muri rusange. Reka noneho turebere hamwe uko indwara Anna O yari arwaye nyine ya hysteria muri iki gihe yiyerekana. Mu mateka ikiswe hysteria cyaje guhagarikwa nk'indwara yemewe. Ubu rero ibimenyetso nk'ibyo Anna O yari afite mbese yagize bishobora gusobanurwa nk'ibyerekeye indwara zo mu mutwe cyangwa se nyine zishingiye ku mitekerereze nk'izwi cyane nka dissociative identity disorder ndetse n'indi izwi nka somatic symptom disorder. Izi nazo tuzagenda tubagezaho byinshi kuri zo mu biganiro byacu bitaha. Abahanga bamwe banavuga ko ibibazo bya Anna O bishobora kuba byaraterwaga n'indwara z'ubwonko zitandukanye, ibizwi nka neurological disorder, nk'icyo bita nyine neurotuberculosis cyangwa se nyine kwangirika k'ubwonko. Ndimo gana ku musozo, uruhare rwa Anna mu bumenyi bw'imitekerereze ruri ku rwego rukomeye cyane, kuko yatumye ibitekerezo by'ubuvuzi bushingiye ku biganiro talking cure bufata ishusho ifatika. Uretse kuba yarabaye isoko y'ubushakashatsi kandi byamufashije no gukira, ndetse n'ibikorwa bye byo guharanira imibereho myiza byabaye urumuri ku bandi benshi. Ngayo nguko rero ayo yari amateka ya Anna wavuwe n'abahanga barimo Sigmund Freud ndetse na Joseph Bilo. Nimba wakunze iki kiganiro kora like, kora subscribe kandi nubwo utarayikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro byose tugenda tubategurira ndetse ibyo tubibona tukibishyiraho. Ufite igitekerezo, inyunganizi cyangwa ikibazo watwandikira muri comment. Ubaye kandi ushaka kuvugana n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibanire, nabwo watwandikira cyangwa se ukaduhamagara unyuze kuri adresi tuba twatanze aho munsi. Yo kusengereje ibindi bikandi wona bibagezagaho ni Muhire Psychologist, naho gutambukira ikiganiro.